Yesu ashimwe bene data. Turabasuhuje mwese bari mu rusengero rw'Imana. Hanyuma dusuhuje n'abazakurikira ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV. Turi mu byishimo bya Pasika. Turi ku munsi wa Pasika, turi kuvuga ku ntsinzi yabonetse. Intsinzi yabonetse kuri Yesu, uko yanesheje urupfu akazuka. Hanyuma kandi natwe tukabyungukiramo nyine, ubu natwe dufite intsinzi ku bwa Yesu wacu wazutse. Niyo mpamvu tunezerewe, mpamvu twishimye, isi yose umunezero ko dufite umucunguzi. Tugiye kuvuga ku magambo atari menshi ajyanye na Pasika, ajyanye no kuzuka kwa Yesu. Tugiye kuvuga ku magambo agiye kugufasha kumenya uko ibyishimo bya Pasika biba ibyishimo koko, nyabyishimo, kuko ugiye kunguka ibigufasha kumenya uko waboneka imbere y'amaso y'Imana utagawe, ahubwo ushimwa. Ikaba Pasika yo kwishimirwa n'Imana bitewe n'ukuntu uri kwitwara muri iyi minsi ya Pasika. Reka nsaba umukozi w'Imana atambuke asome amagambo makeya twateguye ajyanye n'icyo ngiye kwigishaho mu izina rya Yesu. Ijambo ry'Imana turasoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka, igice ni cya 24. Turasoma umurongo wa 6, wa 7 n'uwa 8. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Ntari hano ahubwo yazutse. Mwibuke ibyo yavuganye namwe akiri Galilaya, ati umwana w'umuntu akwiye kugambanirwa ngo afatwe n'amaboko y'abanyabyaha abambwe, maze azazuke ku munsi wa 3. Bibuka amagambo ye. Twakira ijambo ry'Imana. Amen, amen, amen. Urakoze cyane, usomye neza. Umurongo ubanziriza aho ngaho uravuga ngo abagore baratinya, bubika amaso. Nuko abo bagabo barababaza bati, ni iki gitumye mushakira umuzima mu bapfuye? Noneho aho dusomera aravuga ngo ntari hano ahubwo yazutse. Amen, amen. Ntari hano, aho ni hehe? Ni mu gituro. Yesu ntari mu gituro ahubwo yazutse. Yesu turi kuvuga uyu munsi ni Yesu utakiri hehe, utakiri mu gituro ahubwo wazutse. Amen. Niwe Yesu ni muzima. Turi kuvuga Yesu muzima, ntabwo turi kuvuga Yesu upfuye, ntabwo turi kuvuga Yesu ugihambwe, turi kuvuga Yesu wazutse. Yesu muzima, Yesu ukomeye. N'ubundi Yesu ntabwo yigeze aba udakomeye, ariko ndashaka kuvuga nyine ko Yesu akomeye. Yesu ni Imana. Yesu ndetse dusomye amagambo hamwe batubwira nyine ko Yesu ngo yizuye kubw'imbaraga ze. Yesu rero ni Imana. Yesu yavuze ko ashobora gutanga ubugingo bwe no kubwisubiza. Afite ububasha bwo kubwisubiza, ni Imana nyine. Ntari hano ahubwo yazutse. Mwibuke ibyo yavuganye namwe akiri i Galilaya, ati umwana w'umuntu akwiriye kugambanirwa agafatwa mu maboko y'abanyabyaha akabambwa, ariko akazuka ku munsi wa 3. Ngo bibuka amagambo ye. Bibuka amagambo ye. Aya magambo nayatekereje usagara amagambo akomeye cyane. Yesu hari ibyo yajyaga ababwira kenshi, kuko niba Amerika bari mu kuvuga bati mwibuke ibyo yavuganye namwe, ntabwo Yesu ari hano ahubwo yazutse. Ayo n'amagambo yavuzwe n'abamarayika. Ntabwo Yesu ari hano mumva, ahangaha muje kureba. Ntabwo Yesu ari hano mu gituro mwaje kureba, ahubwo Yesu yazutse. Noneho kuvuga ngo mwibeshye aho kumushakira. Ntabwo Yesu ubu ngubu ari gushakirwa mumva mu gituro, ahubwo Yesu ari gushakirwa hanze y'igituro. Ntabwo ari hano, mwibeshye. Location ntabwo ariyo. Ntabwo Yesu ahangaha muje kumushakira, ariho mwamubona ubu ngubu.
kuko nta gihari ahubwo yazutse Yesu yazutse nimwimushakira ahangaha kuko yahamaze iminsi ngahe ariko uyu mwanya ntabwo Yesu akira ahangaha nta gihari rwose mu byibagirwa ntabwo muri mumuze kumubona ahangaha ntabwo muzongera kumubona ahangaha ahantu mu mwibagirwa aha hantu nta gihari rwose ahubwo yazutse yavuyemo yavuye mu gituro ntabwo akiri umupfu ahubwo ni muzima ntagira ahangaha mu gituro ahubwo ari ahandi hantu ahangaha amaze iminsi koko ariko yahavuye ntabwo ari hano rwose ahubwo yazutse gisa kimwe cyane ahubwo mwibuke mwibuke ibyo yajyaga ababwira ati umwana w'umuntu azagambanirwa mu maboko y'abanyabyaha afatwe abambwe ariko ku munsi wa gatatu azuke Yesu ahaga abigisha akambwira ati umwana w'umuntu azagambanirwa afatwe ahantu mu maboko y'abanyabyaha yicwe anahambwe ariko azuke ku munsi wa gatatu Yesu akongera akavuga ati abantu batabyumva umwana w'umuntu abongera akabisubiramo umwana w'umuntu azagambanirwa afatwe mu maboko y'abanyabyaha abambwe ahambwe ariko ku munsi wa gatatu azuke yabisubiyemo kenshi Yesu yari umwigisha mwiza akavuga ati abantu banza batabyumvise uko nabivuze ejo reka ngiye mbisubiremo umwana w'umuntu azafatwa ari mu maboko y'abanyabyaha abambwe anahambwe rwose ariko ku munsi wa gatatu azuke akabisubiramo kenshi ku buryo byabaye nk'abandi biga ibibazo bajya gukora gushaka kubera igihugu muri iki gihugu biga byaba ibibazo ijana ukabisubiramo Yesu yabikoze ku buryo mbese ayo magambo yagujye kuba amagambo aba mu mitwe y'abigishwa be bagahora bibuka ko iryo jambo yarivuze bagahora bibuka yanapfa bakavuga ati nubwo apfuye ariko yajyaga atubwira yuko umwana w'umuntu azafatwa akabambwa akanahambwa ariko ku munsi wa gatatu akazuka Yesu yabivuze inshuro nyinshi yabisubiyemo kenshi yabyigisha abigishwa be abisubiramo kenshi ariko niba abigishwa babaye babi muri kiriya gihe ni abigishwa ba Yesu kuko mu magambo Yesu yasubiyemo si menshi cyane tuzi yasubiyemo ariko aya magambo yo yasubiyemo kenshi ku mwana w'umuntu azafatwa akabambwa ariko ku munsi wa gatatu akazuka yabisubiyemo kenshi bariya bantu bagiye ku gituro baramaze kugira gute kubyibagirwa none aba bamareka batari kumwibuke ntabwo nta ntege yababwira ntabwo yababwiye mwibuke nyamuneka mugerageze mwibuke barabwira bati mwibuke ibyo yavuganye namwe akiri Galilaya ati umwana w'umuntu akwiriye kugambanirwa agafatwa mu maboko y'abanyabyaha akabambwa ariko ku munsi wa gatatu akazuka mwibwibuke mubyibuke uburyo neza wakwibutsa umuntu atibagiwe yubwe umuntu atibuka ubona yibagiwe mwibuke ko yabivuze mwibuke ko yababwiye ko ku munsi wa gatatu azazuka uwo munsi wa gatatu rero wageze Yesu yazutse ntabwo ari hano yazutse nk'uko yababwiye cya gihe ko ku munsi wa gatatu azazuka ntabwo ari hano yazutse mwimushakira hano kuko ku munsi wa gatatu yababwiye ko atazaba akiri mu mva yababwiye ko ku munsi wa gatatu azaba atakiri mu gituro none uyu munsi ni umunsi wa kangahe ni umunsi wa gatatu mwabyibagiwe mwibuke ko yagiye yababwira ko ku munsi wa gatatu azaba atakiri mu gituro Yesu ashimwe Imana ishimwe cyane amagambo usomye nyuma avuga ngo bibuka amagambo ye Imana ishimwe ko bibutse bati kuko yabivuze yavuze ko ku munsi wa gatatu ko nubwo azaba yagabaniwe akicwa akabambwa akira gutera ariko ku munsi wa gatatu azazuka umwe ati ndabyibutse undi nanjye ndabyibutse turabyibutse kuko yarabivuze ntabwo agomba kuba ari hano koko kuko yavuze ko ku munsi wa gatatu azaba yazutse yarabivuze koko azaba yazutse ntabwo ari hano mu gituro ko yavuze ko azaba yazutse ku munsi wa gatatu bene data shobora kuba mpagaze imbere y'abantu batakibuka ijambo ry'imana mwagiyemo ryiga kenshi imana ikakubwira ati nubona n'ikigeragezo uzajya usenga nubona n'ikibazo iki ni iki uzajya usenga nibigenda gutya mu rugendo rujya mu ijuru ujye ugenza gutya ijambo ry'imana ritubwira inama nyinshi cyane
kubibazo bitandukanye uko tugomba kwitwara mu buzima cyangwa mu rugendo rujya mu ijuru. Ariko hari igihe usanga twibagiwe, hari igihe kwitana n'uburwayi ukumva ko no gusenga bitakiri ngombwa rwose, ukavuga uti ukuntu numva ndwaye no gusenga si ngombwa, no kubwira abansengera si ngombwa, ndarwaye basi ubwo nta kundi. Ariko bamureka bati mwibuke ibyo yavuganye nama. Hari igihe rero umuntu aba mu kibazo cyangwa ukaba ufite ikibazo kindi kikugoye, ukavuga utumva nesaba ko nsenga njya mu rusengero ariko nkurikije ukuntu ubuzima bumeze bwankaraze muri iyi minsi njya gusenga ndumva nta nibwo nakorerwa mbijyamo rwose, ahasigaye basi ubwo isi inkarange nk'uko ishaka. Ndabona ntakwirirwa nsenga, ndabona ntakwirirwa afata bibiliya ngo nsome, ndabona ntakwirirwa njya mu rusengero gusenga, ndabona nabishingukamo n'ibi bintu ninjiyemo byo gukizwa kuko ibibazo mfite byandenze ubwonko bwayaze. Ni ukuvuga ngo ibyo nize byose nta n'agaciro bifite, waribagiwe. Amerika bati mwibuke ibyo yabwiye byose. Bene data, hari igihe kuko simbikigishiye, ariko hari igihe umuntu ahora n'ibigeragezo n'ibibazo ugasanga ntacyibuka ijambo ry'Imana, ugasanga nta murongo n'umwe wa Bibiliya wumva wagufasha mu bibazo uhuye nabyo. Aba bantu babamba Yesu bari bahari, batera Yesu imisumari mu biganza. Aba bantu barabibonye, abigishwa ba Yesu. Yesu bazamuye igiti cy'umusaraba bamumanitse hariya hejuru, aba bigishwa ba Yesu barabibonye, n'aba bagore nyine birumvikana. Yesu ari kuvirana amaraso impande zose mu mirenge mu biganza, aho bateye icumu mu rubavu, uko amaraso yaviranaga ku musaraba ku giti amanuka agwa hasi, barabibonye aba bantu. Uko Yesu yagize gutya ati gutya, babona bapfuye barabibonye. N'ukuntu bamanuye Yesu, umurambo wa Yesu ukuntu bawumanuye yapfuye babibona, barabibonye. Ukuntu bahambye Yesu, bamara kumushyira mu mva mu gituro, bakazana cya kibuye kinini bagashyira ku munwa w'imva, bagashyiraho n'ubushishi buhoma cyane kugira ngo hatazagira n'umuntu uziyoshya akajya kuvanamo Yesu ku murambo we. Ubwo ngubwo abigishwa barabibonye iryo joro, numbaza ukuntu basinziriye. Bukeye bwaho hari ku isabato, ukuntu byose byagenze, iyi filime yose ntabwo ari filime mu by'ukuri, ibi byose uko byagenze barabibonye. Iterabwoba y'abatambyi n'abategetsi bavuga ati twamwishe, hagira uwongera gukopfura, ntabwo nabaye abigishwa mu badushakire kuko abigishwa bagiye kwihisha. Ibyo byose ni ukuvuga ngo hari ubwoba bwinshi bwari bwaratashye abigishwa ba Yesu, ubwoba bwinshi kubera ikibazo bahuye nacyo, shebuja yapfuye, imbaraga bamukekagaho babonye ntazo yakoresheje, yapfuye bamwishe bamuhambye, ahubwo noneho bwabo bari kuvuga ati natwe nibatubona noneho natwe baratwica, bari kubundabunda bihisha bagira gute. Ubwo ibi byabaye mu by'ukuri bari bamaze iminsi ingahe, ubuzima bwabaye bubi cyane. Hariyo ubura n'ikibazo, ubwenge bugasa nk'aho butagikora neza. Birashoboka ko ubwenge bwacu bushobora guhungabana bitewe n'ikibazo uhuye nacyo cy'ingorabahizi. Birashoboka yuko hari ibidukamukamo, duhuye n'ikibazo gikomeye. Abibuka gusenga si benshi cyane, sinzi umubare wabo, ushobora kubona benshi yenda, ariko hashobora kuba hari abantu batibuka gusenga iyo bahuye n'ikigeragezo gikomeye cyane. Kuko abigishwa ba Yesu bari guhigwa bati mushake na babandi. Deja Petero yamaze kwihakana Yesu ati ngewe nta uwo simuzi, n'ibyo bintu mvuga simbizi ibyo ari byo, ntabwo muzi. Inshuro zingahe yihakanye? Inshuro eshatu zose. Urumva bari babaye imboga, abigishwa ba Yesu babaye imboga,
ahubwo abagore ni intwari. Baragerageje. Abagore baragerageje. Baragerageje. Nuba ngo bari bamaze amasaha menshi, iminsi ingahe, ubuzima bwabaye ubuzima, ubwoba bwabatashye, icyizere cyavuyeho, kuko bari barubatse kuri Yesu, bavuga ati uyu muntu uko tumubona. Tugize amahirwe kuba turi abantu bamuyobotse, tugiye kuba abantu bakomeye, abigishwa ba Yesu bashaka kubona imyanya mu buyobozi bazaba bafite mu gihe gitaha. Mbese byari ibintu bishyushye, tubonye umuhanuzi uteye ubwoba, ariko babonye birangiye kuriye bamwishe uko bashaka, bagize gute banahambye, bati hasigaye dushaka aho twihisha duhunge, ibintu byakomeye. Ubwo gutinda mu kibazo cyane bijya bihungabanya imitekerereze y'umuntu. Ikosa bakoze ni uko batibutse ibyo Yesu yababwiye. Naho kugira ubwoba, gupanika, mbese kubunza imitima birashoboka cyane, ariko icyo abamarayika bababwiye bati mwibuke, mwibuke ibyo yajyaga ababwira avugana namwe, ababwira ko umwana w'umuntu azafatwa n'amaboko y'abanyabyaha bakanamubamba, akanahambwa, ariko ku munsi wa gatatu akazuka. Uyu munsi wa kangahe rwose nk'abadamu mwe? Bati ni wa gatatu. Neza yababwiye ngo iki? Ntabwo yavuga ko umunsi wa gatatu azaba yazutse. Ntabwo ari hano ahubwo yazutse. Ni wa munsi wa gatatu nyine. Mwimushakira ahangaha ntabwo agomba kuboneka ahangaha nk'uko yabibabwiye cya gihe. Yazutse, ntabwo akiri mu gituro, ni muzima. Yazutse, nk'uko yababwiye. Yesu ni muzima. Mwimushakira mu gituro kuko ni umunsi wa gatatu nk'uko yababwiye, ahubwo yazutse. Amena, amena. None ubwenge bati yewe, bati uzi koko ari byo? Yatubwiye umunsi wa gatatu koko, umwe ati ndabyibutse nanjye yarabivuze koko. Nanjye ndabyibutse yarabivuze koko. Bose ngo bagira gute? Barabyibuka, bibuka amagambo Yesu yababwiye. Bene Data, ushobora kuba hari ibyo wibagiwe Imana yakubwiye, amasezerano Imana yaguhaye amwe warayibagiwe, kubera ibibazo byo kwivura ubutamu muri iyi minsi, ntukibuka n'amasezerano Imana yaguhaye, wacitse intege, ntukibuka ijambo ry'Imana, ntugisoma ijambo ry'Imana, ntugisenga, urumva byagucikiyeho, ariko ngo ujye wibuka ibyo Imana yavuganye nawe, ujye wibuka ijambo ry'Imana. Ariko Imana ishimwe ko byarangiye ngo bibutse, ngo bibuka amagambo Yesu yababwiye. Kugira ngo uyu munsi mutane iki kintu, ibuka ibyo Imana yakubwiye. Amina. Bijyanye n'ibura n'ikibazo uri gucamo uyu munsi. Umaze iminsi mu bwoba koko, ubwoba bw'uburwayi ufite, yenda ubwoba bw'icyo bagusangamo kwa muganga bagupimye, ubwoba bw'amadeni, ubwoba bw'abantu baguhiga, ubwoba bwo gupfa, ubwoba bwo kubura ibyo kurya, ubwoba bwo kubura imyambaro, ubwoba bwo kutabona amafaranga y'ishuri y'abana, ubwoba koko. Ariko ngo mwibuke ibyo yavuganye nawe. Amina. Iyo wibutse ibyo Imana yavuganye nawe wumva ukomeye. Yesu ashimwe. Amina. Iyo wibutse ibyo Imana yavuganye nawe wumva ushubijwemo imbaraga nyinshi. Yego. Iyo wibutse ibyo Imana yavuganye nawe ntabwo ukomeza kuba nk'uko wari umeze. Hari igihinduka, wumva hari imbaraga zikujemo, imbaraga z'Imana. Kuko Imana yacu ntabwo ikorana n'abanyabwoba. Imana yacu ikorana n'abantu batinyuka kandi bibuka ijambo ry'Imana rikabakomeza. Kuko nakubwiye ijambo ry'Imana n'icyakomeza kindi. Ibindi byose ni ibintu bidafite imbaraga, ariko ijambo ry'Imana rifite imbaraga zagukomeza. Ijambo ry'Imana ni imbaraga zacu. Ijambo ry'Imana ni ibyo kurya byacu. Ijambo ry'Imana ni inkota isogota umwanzi. Ijambo ry'Imana ritsinda Satani. Ijambo ry'Imana niryo Yesu yakoresheje atsinda Satani. Satani ahunga Yesu kuko harimo ijambo ry'Imana risogota. Ijambo ry'Imana ni inkota, ni inkota y'uburyo bw'umwuka isogota umwanzi. Satani ashoborwa n'ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rigomba kuba muri wowe, ukaryibuka.
nibyo Dawidi yavuze ngo nabikije ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho. Nabikije ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho. Iyo ubitse ijambo ry'Imana muri wowe, iyo wibuka ijambo ry'Imana bikurinda gucumura ku Mana kandi biguha imbaraga zo guhangana n'ibigeragezo. Mwibuke ibyo yababwiye. Iyi Pasika ibe Pasika kugira ngo wibuke ibyo Imana yavuganye nawe. Wibuke amasezerano Imana yaguhaye, wibuke inkomezi iri mu ijambo ry'Imana bijyanye n'ikigeragezo uri gucamo uyu munsi, wibuke amagambo y'Imana yahangana n'ibigeragezo uri gucamo uyu munsi, wibuke ijambo ry'Imana ryagutambutse iminsi uri gucamo igoye, wibuke ijambo ry'Imana ryakomeza ubugingo bwawe mu gihe isi iri kunyeganyega, wibuke ijambo ry'Imana isi ubu iri mu guca mu kigeragezo gikomeye cya COVID-19. Ibuka ijambo ry'Imana rijyanye n'icyorezo nk'iki ngiki ku bantu b'Imana. Imana ivuga iki ku cyorezo nk'iki ngiki? Mwibuke icyo Imana yavuze ku cyorezo cyangwa kije mu isi. Imana yavuze ngo iki? Yende Imana yavuze COVID-19 icyo gihe, ariko Imana yavuze ko hazabaho ibyorezo. None se ntihaza ibyorezo, ijambo ry'Imana mwibuka ni irihe muri iki gihe? Ubu Imana ikubaje ngo muri iki cyorezo cya COVID-19 icyo mwibuka ni iki mu ijambo ry'Imana? Imana ivuga iki kuri ku cyorezo nk'iki cyaje ku isi? Imana ivuga iki? Mwibuke ibyo Imana yavuganye namwe. Witwarwa n'icyorezo n'ubwoba bwacyo, witwarwa n'ubwoba bw'ibyo uri gucamo, ahubwo ibuka ibyo Imana yavuganye nawe mbere y'icyo kibazo uri gucamo uyu munsi. Ibuka ibyo Imana yakubwiye bigufashe guhangana n'ibyo uri gucamo uyu munsi. Ikibazo si COVID, kuko ntabwo ari ikibazo, ahubwo Imana yavuze ngo iki ku cyorezo? Mwibuke ibyo Imana yavuganye namwe. Iyi Pasika ibe Pasika yo kwibuka ibyo Imana yavuze, bidukomeze gutambuka mu byo duhanganye nabyo muri iyi si. Ibyo muri iyi si duhanganye nabyo byose ni bitoya iyo uhaje ijambo ry'Imana bica bugufi. Ijambo ry'Imana ricisha bugufi ibibazo. Ijambo ry'Imana ricisha bugufi ubwoba. Ijambo ry'Imana ricisha bugufi abanzi. Ijambo ry'Imana rimanura ibyishyira hejuru. Ijambo ry'Imana rizamura icyubahiro cy'Imana. Kandi tukagushimye ku bw'ijambo ryawe. Warakoze cyane kuko waducunguye kandi warazutse. Abamarayika bati ntabwo ari hano ahubwo yazutse nk'uko yababwiye ku munsi wa gatatu. Mwami Yesu, uyu munsi duhe kwibuka ijambo ryawe, tubashe gutambuka neza mu byo ducamo muri iyi si, kandi tutambuke tunesheje kubw'ijambo ryawe mu izina rya Yesu. Amen.